kimenyeso kareto ngo karekezi nawe itike kuyibona byaragoranye ngo byasabye umucango mu rucaca kugira ngo azaza kwa gatandatu gutinda kwe no kubura itike ngo harimo ikibazo anya vena ntago yabura amafaranga itike ari byo nsimbye mbere nanze ni none so uko bize uburyo tuzi vena ntago yabura uburyo burya dafite iki kimugarura byasabye ese wakati kujyana gusa oya nawe nta yafite vena ari birabipfurumba by'amafaranga ngo yabura amafaranga kazu cyo vena ari yabura amadolari ni gute yagiye burya dafite iki kimugarura ngo bacanze kana zagaruka gute se kandi ugenda ari guhandira itani iyo tiki barose iyo tiki y'indege yari guhendera ubusa kuko natandukano cyane bari karenzi iyo tike kereka niba yaragiye atazaga wahiba hari kirahenda oya usanga n'urugero niba n'amadorari iyo uzagaruka kereka utazagaruka kereka utazagaruka ariko ugiye uri bugaruke uvuze uti ndagiye nzagaruka ku kazi wishyura rere turu kereka utazagaruka kereka niba kuko kugenda gusa yaragiye azi katazagaruka yes n'urugero kugenda gusa kugenda kugaruka sa 1800 kugenda kugaruka kugenda kugaruka ari 1000 hatanukanye mu 200 gusa cyangwa ijana none se urwe wahitamo gukata itike gusa gutwara kereka niba atazagaruka ariko wabona agenda wenda bamupembereje wabona agenda ahubwo yari yaraguziye kuza no gusubirayo kuko aje kenshi asubirayo icyo ntigishoboka none igashirira hari igashirira hari yaguzi mu jana n'izamu uzi impamvu oya simbyemera Olivier yagiye bitunguranye kuko ndibuka tuvuze ko Vina aragiye burayi nyine yagiye bituma yaravuze ati ngiye kumureba nuko nyine yarayifite yeye karate tike yayiguriye hariya buri ku muri mu biki itike yaguzwe kuko Olivier ubona byibuka yaje mu mutara asubira burayi vuba aje gutoza itike yaraguzwe yewe kugura se imuzana nimusubizayo urumva byarugushoboka ngenda bizi yes yaguzi barayiguze yaje abaye bitusuranye yaje nk'umuntu uje gutoza ariko gusa nawe nanjye nagiramo ikibazo Olivier nk'umutoza nanjye nagiramo ikibazo kuko ibyo bavuga niba ari byo niba itike y'umutoza nka Olivier ibuze nawe yagiramo na dukuduku oya si no kuyigura yavuga se ikipe yo ibura itike y'indege yazabona imishahara y'abakinnyi Keva niba kumwereza itike yabuze Olivier we yagiramo nawe yasabye umucango nawe yagiramo niba ari byo koko ngenda se kubaza yo Vinali simbizi ko Kiyovu Sport yagira ku rwego rwo kubura itike y'indege y'umutoza akufukuzaye oya bibari bivuga barangiza bakamwandika none se ari ya maretire baba baramwandikiye iki ubwo si yakufukuza iretire ya mbere barayanditse uzaya kwambi itoka kereka niba ari ibyo kabisa ariko sinzi ko yo Venal akufukuza ya kwambi itoka none se urashaka uvuga ko harimo ubushake buke bwa karekezi bwo kuza ku buryo iyi match ya police atayitoje yagishuti champion iraburi minsi 10 ubwo kuza gutoza n'ikipe na Kiyovu itoza yashaka igikombe umutoza ntahari urumva ibyo ari ibintu kandi afite amasezerano ibyo se bibaho Uba peri byayibaho. Ano. Championa buri minsi 10 na hari. Ano. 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 Ubari ingingo yageze uyu. Arambwe ati salama. Ati nyamara ikibazo. Umba Kleva. Ati nyamara inshuti yacu yo Venari. Yarakenye. Mukomeze mu mwibeshyeho. Aka ntago nabyemera. Eh? Urashyira. Yo Venari ntago yabwira iki. Aka sawa mugana wa karere. Kandi Venal ku muntu muzi. Ye ma. Kandi sonde wa mugana. Yaza mu cyumweru cyane. Venal ya na buri tike na Kiyovu yayubura. Yayubura. Mu banya muryango ba Kiyovu. Mu banya muryango ba Kiyovu babuze tike. Eh? Urumva ni ikibazo. Eh nayo ibibazo biracyakomeye. Mwanzuro urasohotse. FIFA. FIFA isohoye umwanzuro. Eh? Gino babo tugeraho hano. Hari umuntu umbwiye ngo. Hari umuntu umbwiye ngo. Ari muri komite ya Kiyovu ati ntumvuga izina. Ati niba yo Venal yarakenye ese amafaranga yahembwa abakinnyi ninde wayatanze kaya Ferwafa yari ataraza. Cyubundi abakinnyi ba Kiyovu bagiye kujya muri nzo barabona. Abona bamusebye. Abo baba basakuza bagira ngo basebanye. Eh bamushinteke. Tike za Olivier kubera kugenda cyane. Izo ekipe yari yaramuteguriye ziri mu masezerano zari zararangiye yagiye burayi cyane se ngo yarakomeje kugendamo buryo se nari nzi ko ariko bwa mbere yaragiye burayi kuva yaza gutoza nari nzi ko ariko yarasubiye burayi yigeze ngo ariko iyi bibaye ngombwa ko Jovenal ayimugurira ibyo bavuga umucango nta mucango wabayemo na gato kabisa azahagira samudi azaza kuwa gatanu abarundi nabo
ni mukanya saa cyenda barahagera barabasesekaye cyane uyu kandi ni ndani muri cyo na Rwanda ye cyane ni bya bindi urumva muri contrat bagushiriramo ku bya bindi byo mutoza avuga ngo kabiri mu mwaka barabyiri kabiri mu mwaka cyangwa kugira gutya bazagira irangiye umutoza wo hanze agomba gutaha Championa arangira umutozo gatara umutozo wese murumva rero bwi naho buri njye nabibabwiye Vino niwe kam iyo Vino arihagaze bwuma ejo ibi bintu by'uyu mu Cameroon tuzabigarukaho neza turebe uko bimeze iminsi 15 n'imice cyane n'imice cyane kuwa n'insoro wanyu mero 10 n'ibyo ndagutegura ifite n'ibindi byinshi ijuri yakirikare ubwo nuko banyu bategeko nyine bagomba kujya hanyuma match irabageraho hano kuri Radio 10 muraza kuyikurikira match ya Rayon Sports na Bugesera ubwo ibindi nahesha